su gajya hehera njyemo hano aka ndumva badakoma wajyamo hano Judita yacu iri kumwe natwe iyo ihora ikagiza ubuhangare bwayo muri Israel. Tubone ndoko manzira. Ego kirasa ugatabarukana n'Imana we. Ngwino hano. Karame boss. Ariko sharika nkubwiza ukuri. Wowe igenda ukihugika ngo mu bikoni uri guteka ngo urarya imiceri n'ibiki byanjye hano mugaburira abantu bagakomanga utangiye kureba icyabaye byagenze. Jyaho bagiye yo gukingura abantu hari. Bashaka twatuje kubasangiza ijambo ry'Imana. Ubusimwe muza kuturura imiceri ngaho bose doyasuzira saba yatanze uko ingana. Ariko mwazameka gusabye icyubahiro cy'Imana mwabana. Iwanyu again. Jewe ndashaka bangaha ibindi turabiganira nyuma. Uzira se bose aba yatanze ko buri kumbwiriza. Mwakubashye itorero. Uzuko nakijya n'umushosho mu gatondo. Yesu! Byatangiye kuza. Ubaha itorero ry'Imana ganire nawe mbaganirize ndataha n'ibyo bitekerezo byawe bya shitani byagushizemo. Ngainji. Mahoro y'Imana wakoze b'Imana. Amahoro. Twari tuje kubasangiza ijambo ry'Imana. Nkuko mubibona muri Luka umurongo wa 4 igice cya 3 avuga ngo nidusangizanye ijambo ry'Imana kuko burya umubiri w'umuntu ntabwo utungwa n'ibiryo gusa, umubiri utungwa n'ijambo ry'Imana. Karibu ngwino tujye mu nzu nta kibazo. Hano ni kwa Mutama nta kibazo rwose ibintu byose birahari. Yego rwose. Sanzure hamwe n'ijambo ry'Imana n'umwuka wera bidufashamo. Vuga amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Karibu. Nta kibazo stari. Angiye kanicara. Mwakire rwose mu rugo rwa Mutama. Ariko mbere ko tugiye icyo dukomeza reka babanze bakwakire. Umwiki? Nagafana. Siko kacuze nk'abapasiteri kugira ngo akindi twemerewe sha. Ego kirasa ugasa n'ijambo ry'Imana. Yesu! Amen boss. Ego niko muri firigo harimo iki muri firigo kuri twakwakira mwene data. Siza stress maraka kuzana se boss. None nta kibazo genda byo kumuzanira ka citron hariya yica kanyota. Saba boss. Naho ndiyo njyewe ndakeka sinigeze nabibwira nitwa Pasteur Maki. Navuze ubutumwa ahantu henshi muri Congo za Kenya ariko ubu nari ndi gukora muri paruwasi hano mu Rwanda. Nta kibazo nifuza kubasangiza ijambo ry'Imana. Okay. Rwose nimugire ikibazo mwiyakire hano kwa Mutama ibintu byose birahari nta kibazo. Ntimugire ubwoba rwose. Murakoze kunyakira rero ariko mbere yuko dutangira tugomba kwiragiza Imana kuko burya Imana niyo iyobora ibikorwa byose. Ndumva rero twakubaha Imana tugasenga. Ku izina ry'Imana n'umwana wayo Yesu! Aho ko burya reka tube tuzaza no gukomeza dusenga dukomeje nyine n'ubundi ikiganiro cyari kirekire.
Reka wowe wigira umurumba munini, ibintu birahari rwose. Reka tuganire tubanze tumenyane neza, naho ubundi niba ari na fanta ya kabiri baraguhinde, niba ari n'amazi ushaka bakongerane. Ntugire ikibazo rwose, hano ni kwa Mutama, ibintu birahari. sawa rero ubwo noneho twavugana ku cyanzanye. Hano hari imirongo nifuza kubaganirizaho kuko mbona hari ikintu yabafasha mu buzima bwanyu, cyane cyane ko unubatse, kugira ngo Imana ikomeze kubarindira urugo, inabongera ku byo mutunze. Umurongo wa mbere nashaka kubaganirizaho, nabona muri ino minsi abantu basigaye bakunda kwigundira ibintu. Imana muri Luka igice cya mbere umurongo wa 3 aratubwira ati ntimukagundirize ibintu byanyu mu mabanki. Jesus is Lord. Nta mafaranga nawe urabyumva, musujye musoramo muhe no ku bakene. Ariko hagati aho ndi kubonekerwa yuko amafaranga mutanga atageraho yakagombye kugera. Murumva niyo mpamvu ngende hano kugira ngo mbafashe kugeza amafaranga aho agomba kugera. No mu Bakorinto igice cya 4 umurongo wa 2 haravuga ngo musarure mukusanye muri bimwe mwasaruye, maze mutegereze tuze kubibatwara tubishyikirize itorero, mu rwego rwo kugira ngo tutanabagura. Funke! Ariko urabizi ko burya n'amagambo y'Imana atera inyota. Yesu! Reka mbanze ngire uko nigenza. Akoze Imana nako bakozi b'Imana, nta kandi gahari ngo mume ko ubone ikiganiro kikiri kirekire. Hano hari umurongo wa nyuma ngiye kukubwira wa muntu we. Uyu murongo urubashywe ku buryo nkubwije ukuri Imana yawanditse ihagaze mu ijuru n'amaguru yayo abiri. Ayo angahe abiri. Yesu! Abamarayika bashungereye mu ijuru bakoranye inteko mu ijuru. Nawe tekereza ikintu gikoranye abamarayika bose bakazamuka ku isi, umwuka wera wose bakawuza muri uwo murongo. Jesus is Uragira uti nimutange ibyo mufite byose, uhereye kuri uyu musego, itara, ibi birahure, n'umugozi w'iyo mashini ufite aho ngaho ntuwibagirwe. Icyo ufite cyose niyo myenda yose niyo wayitanga. Ariko imyenda urabona ko usigaye wambaye ubusa, ugasigara wambaye iyo ngiyo gusa. Yoroshye rwose warengereye. Simbyumva neza. Okay. Nanjye nitwa Apotre Mutama, njyewe mushumba mukuru wa Revival Church. Okay, njyewe kuba ndi Apotre Mutama gusa, hari ibyo nshinzwe mu mpuzamatorero mu Rwanda, impuzamatorero mu Rwanda ndetse n'amadini agiye atandukanye mu Rwanda. Hano tuba dufite liste yaba musenyeri, abapadiri, abapasteri, abamansera, ibintu byose, mbese abantu bose muri rusange tuba tubafite. So ahubwo wenda nareba niba hari umuntu bita Pastor Makirena twaba dufite, kuko abantu benshi tuba tubafite bose, abapadiri n'abapasteri muri rusange. Wenda nareba mu by'ukuri niba namubonamo, wenda tukaba twakuzuzanya neza uko ni ijambo ry'Imana twese turasangiye, turavuga butumwa, turagira intama z'Imana, nubwo hari zabaye ihene, ariko gusa intama z'Imana turaziragira twese hamwe. Nta kubeshya, si intama z'Imana rwose. Hano tuba turi kureba uko byagenda, kugira ngo byibura umuriro utazima, utazajyamo abantu benshi, wenda uzajyamo ingerere. Reka ndebe ko mbona internet nayo igenda hakanyamasyo se. Ibyuma by'abazungu nabyo babigenda gutya. Reka shweta. Ngo iki kugeza uri mu badiyakoni, uri mu baririmbyi, yewe uri mu abantu barinda insengero n'abantu bakora amasuku. Ubwo se cyetse niba uri shehe mu by'ukuri. Rwose hano nanjye nakwerekera mashine ukareba ukisomera. Hano habe n'umuntu n'umwe, pasiteri aho ngaho ntawe urimo pe. Habe n'umuntu ukora amasuku mu rusengero ntawe urimo. Nuse ubu ngubu twabigenza utera. Ntibishoboka. Wenda wabona ari cya kibazo cya internet yawe uvugaga. Ko ngewe baranzi, n'abaturanyi babaza rwose baranzi. Nawe hepfo rwose nawe.
ariko kumbi burya kumbi wabwirije ufite na Bibiliya wicuritse simenye yuko burya waje no kunteka imitwe bya byose wasanga uri umutekano twa mugabo. Jesus is Lord. Yego kirasa Kame boss. ngwino hano shagira umva sana hano bya bintu dusezesha abashyitsi nk'aba ngabo abashyitsi nk'aba iyo bagiye gutaha ntabwo ari fanta ariko Ariko boss minyururu yashaje. minyururu buriya hari ibintu bibiri buriya bibaho buriya rwose wa mukozi w'Imana we turagushimiye kuba twigishije ibintu bipfuye nubwo byari bipfuye amaso n'amatwi ariko ubundi hari ibintu bibiri bibaho ubundi y'imbaraga z'umwuka zanze tubizi ko umwuka ari wo mbaraga ziri hejuru y'izindi ubundi hifashisha imbaraga z'umubiri izo mbaraga z'umubiri urazizi izo mbaraga z'umubiri waba uzizi wowe izo nta ziri muri Bibiliya ariko yego kirasa Kame boss. ngwino hano sha zanira hano hano ni uzi nkongoro Yesu yafashe agiye kugira ute agiye guhaza abantu urayizi y'amaraso iyi ni nkongoro tugiye kuguhahira vuga amen. Iyi ni inkongoro tugiye kugukoresha turi kuguhaza kubwo imyuka mibi ikurimo ibyaha byose abadayimoni mu izina rya Yesu bagiye gupfa vuga amen. Vuga amen. Wewe bantu kiro cyane ukunze wowe vuga amen. amen wowe bigize sha bigize. Why are you running? Why are you running? Bakigoryi ntazagira umuntu wajya kuza aza kunteka umutwe nzabiyereka sha nimwongere uzagaruke sha ikindi gihe tugenda. ndakaswe natetse umutwe ahantu henshi uyu mupasiteri niba ari ubwoko bwo mu bayuda niba ari iki yewe wagira ngo ni ubwoko bwo kwa Pilato ndakabagwa nzongera na Bibiliya yanjye nyitayeyo ishati yanjye ndabona bayiciye reka ngende nakundi nzongera Bibiliya yanjye siko nyitayeyo yangaburiraga noneho ndabigenza turi n'ibibazo